amazina yange nitwa profete byukura bagirane noheri ndumukozi w'Imana nkunda gusenga ndakijijwe ndumo Kristo ugana mu rembo rujya mu ijuru nari maze imisi ndi gusenga rije inshure 3 maze imisi 3 ndi gusenga iri jambo rije inshure 3 ntabwo ndibuze mvuguriza ubuhanuzi bwabaye ntabwo ndibuze mvuguriza iby'abandi baba abambangirije bavuze ahubwo nje mfite ubuhanuzi bw'umuntu witwa Madame Asiya Peter Stidemini foko nizangwa gunidara ndakumva papa umaze imisi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye Imana imaze imisi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira nagiye kubona mbona Madame Asiya mu nzozi arimo ararira ariko mbona marayika w'Imana amerije agatambaro mu biganza byanjye arambwira ngo genda umuhanaguri amarira ngiye kubona mbona impeta irazengurutse mu kirere ngiye kumva mbona azamuye ikintu kitwa ikiganza mbona impeta yinjiye mu kiganza cye ariko mbaza Imana ngo ese Mana ko ndi kubona impeta umugabo ari hehe numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo mpeta Topita sti de godi boni shando unidra. Yesu topi ndakumva ma numva ijwi rivugana nanjye ngo mwambike iyo mpeta. Mbaza Imana ngo Mana kubera icyo ari njye uri kubwira ngo mwambike iyo mpeta. Imana irambwira ngo numva ijwi rongera ngo mwana wanjye ndavuze ngo mwambike iyo mpeta umubwire ko ngiye kumuhoza amarira n'agahinda. Noneho nyibishidikanyaho ndi gushaka kumuhamagara ngo mbimubwire muri iyi minsi ngiye kubona mbona ikiganiro yasohoye ubwo avuga ngo namaze kwiyakira ndumva nkeneye umukunzi ndumva nkeneye uwo twazasazana muri urugendo ndumva nkeneye umuntu wazamuza mare wazansindagiza ariko mita mfata niyireko ndavuga ngo reka nze ibi bintu mbivuge ndabivuze ndi umukozi w'Imana ndi profete nagiye kubona mbona Madame Asiya yego mbona iyi mita ndimo ndayimwambika ndongera mbaza Imana ngo Mana ni wowe uvuza cyangwa si wowe uvuze mwambika iyo meta nshatse kuvuga iki rero iyi meta ndashaka kutangariza Madame Asiya ibintu ni bibiri ndi umusore ntabwo ndi umugabo usenga w'umukristo ukijijwe narose ndi kumwambika iyi meta ndabizi Madame Asiya uraza kureba iki kiganiro hari n'abandi bari bubunera amabuye hari n'abandi bari bubusumve Madame Asiya njyewe niteguye kumugira umudamu akaba madamu wanjye Imana iramukuburiye. Ubwira mukuburiye, Imana iramukuburiye. Cyangwa iramugabiye. Oya iramukuburiye. Harya gukubura ni ikintu cyagifitwe n'undi muntu. Ni nk'uko bavuga ngo n'umwambaro wabo n'undi muntu. Ukawuha undi. Hanyuma ukawukuramo. Ukawugabira undi. Ukawugabira. Ubwo rero Imana iramukuburiye. Shuti bakunzi bacu shuti zakadasohoka bavandimwe muri Kristo Yesu mwami turabashimiye kandi turabashuhuje umwami Imana nabahereza umugisha amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abahundagareho aho muherere hirya no hino nkuko rero bisanzwe twongeye kugaruka imbere za kamera za Dia wacu TV tuje kugira ngo tubagezeho amakuru atandukanye abagenda acaracara hano muri isi ya gospel kugira ngo dukomeze tuganira kandi tunabasobanurira bimwe bigiye bigezweho ku buryo butandukanye rero nk'uko mubireba umukunzi wanyu yongeye kugaruka imbere yanyu pasteur wasohoza abakunzi bawe nshuti zanjye bakunzi ba Dia wacu TV kandi bakunzi bacu banjye bakadasohoka ndabashuje mu izina rya Yesu reka mvuga ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibishimire kandi barebe neza Pasteur hari umuntu waba ari ubwambera kubonye hano kuri kamera za Dia wacu TV wamwibwira amazina nitwa Pastor Fred Sabiti ya ndi umukozi w'Imana nkorera Imana itorero n'itorero y'umucyo wa Kristo aho ngo niho nkorera umurimo w'Imana murakoze cyane yego Pasteur rero tudatindiye abakunzi bacu hari inkuru nabonye irantangaza ubushize twaganiraga kuri Apotre Yongwe ndetse unavuga yuko hari abandi bateka mutwe benshi wenda ntago Imana mumbabarire n'Imana mbabarire ntabwo we nashatse kuvuga ko uwo tugiye kureba ari umuteka mutwe ariko hari inkuru
isohotse mu mwanya y'umuhanuzi mu Rwanda imana yeretse ko imuha yo umugore wa Theogene ngamurongore sinzi niba iyo nkuru wayibonyeho imana iramukuburiye ubwira mukuburiye imana iramukuburiye cyangwa iramugabiye oya iramukuburiye harya gukubura ni ni ikintu cyagifitwe n'undi muntu ni nkuko bavuga ngo n'umwambaro wabo n'undi muntu ukawuhundi hanyuma ukawukuramo ukawugabira undi ukawugabira ubwo rero imana iramukuburiye ha umukozi imana ari mu mwuka Imana yamweretse ko agomba kurongora Madame Theogene. Pastor ndagira ngo urebe umaje kurabona ubuhanuzi. Akiganu twize kugirana ubushize. Naravuze ngo hanze ahangaha. Yego. Hari inzererezi. Nubu ndabisubiramo. Nubu aracyabisubiramo. Hanze hari inzererezi. Icya kabiri iyi mihanda y'itangazamakuru ibinyamo y'amacano n'ama YouTube. Iraza gukora irimo gukora ibara. Kubera impamvu n'ebyiri uri yavuze ngo bamwita prophète byukura bagirane cyangwa se umuhanuzi byukura bagirane Noheli. Yego. Aravuze ngo mu kiganiro yigize kureba cya Madame Asia. Ngavuga ngo arambiwe cyangwa se arushye ngo ngumuhoza marira akeneye umuhoza marira kigaro ntago zahantu yagitangiye cyo kigaro ntago kize kibaho pena icyo ni cyambere cyambere arabanje arabeshya ubwo ndimo gushaka kugira ngo dukurure neza uyu mugabo tumuzane tumenye koko ubuhanuzi yatanze bwaturutse kuwiteka iki icyambere aravuze ngo yumve ikiganiro muri makeya yarabanje arerekwa yarabanje arerekwa amajiye kwerekwa ngo bukenga abone ikiganiro ngo Madame Asia Theogene ngavuga ngo ndarambiwe aha yari arimo kwerekwa ego hanyuma aza nyuma yahaza gukurikirana ikiganiro ngabona Madame Asia avuga ngo avuga yuko arambiwe ngo ndarambiwe kandi mu kiganiro Madame Asia yakoze abajijwe icyatumye akuramo impeta yavuze ijambo rimwe yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira nagiye kubona mbona Madame Asia mu nzozi arimo ararira ariko mbona marayika w'Imana amerije agatambaro mu biganza byanjye arambwira ngo genda umuhanaguri amarira ngiye kubona mbona impeta irasenga uri kubyumva mu kiganiro twaretse gukora tuvuga kuri Madame Asia kwemeta narakubwiye ngo abagiye kwiyapo kujyayo gutanga kandidatire bagiye kuba benshi ariko umugabo nyawe uturutse ku mana ntahagaze aca mu itangazamakuru banza urebe kuri uyu muhanuzi Noheli uyu muhanuzi umbabarire ntabwo ndibwongereho Imana bonegera umuhanuzi ntabwo ndibwongere ngo umuhanuzi oya ni umuhanuzi gusa oya ya ni umuhanuzi we kuko yihanuriye ibijyanye n'amarangamutima kuko ikibazo kimwe tujye twemera ubundi ni ryari umuntu yerekwa aryamye cyangwa se wenda ari mu bindi bihe ariko yararose ngo yano kurota ariko imana ivugana n'abana ndabyumva cyo nakubwira hari igihe umuntu arota akarota ibintu bijyanye n'iby'imana koko ariko nabwo bijyanye n'ibihageze gute arimo ubundi paste bavuga ko inzozi ziri mu buryo butandukanye yego hari izo bita inzozi z'imiruho uri kubyumva hari izo bita inzozi z'imiruho yego hakaba inzozi ziyerekwa yego uyu mugabo hakaba na yayi bavuga inzozi z'ibyifuzo n'inzozi z'ibyifuzo uyu mugabo rero we yagize inzozi z'ibyifuzo kubera impamvu uyu mugabo byukura bagirane mu byukuri abantu barimo kugahisha ikiganiro cy'ubushize twaganiriye cyane aho twakomantinze cyane ku matorero amwe namwe wenda nibwo ngiye gusubiramo ariko arimo kubyara cyangwa se arimo kurekura abantu barimo kwangiza
umurimo w'Imana badatinye no gufata matiti yakomeye bakayitirirwa bakayiyita ariko ubundi iyi profete yantuza niwe profete bari biki bana ubuhanuzi bwa Nohe niwe Noheri byukura bagirane bakayitirira bamara kuyitirira bakaza bakajya bakaza mwitangazamakuru biyitaba bahanura ibinyoma bavuga ubusa ibi ndagwingero z'abantu babiri nabonye nakurikiranye numva birimo kushobera ndagurije rw'umuntu umwe wahagaze imbere ya kamera akavuga ngo aziranye mu buryo bushoboka bwose ngo nubita Pastor Claude aho ngarutseyo yarangiza none abanyamakuru bakamukurikira bamuhuza na Claude ati wapi Imana imbabarire n'abantu bambabarire na Claude ambabarire ati naritwikiraga ariko hari izina yiyise rikomeye none se pasteur uburetse gato turi kujya aho ngaho uyu profete uramubonye ndetse yaraye no mu mwuka yanavugaga indimi mu by'ukuri umugabo murebe yari mu myuka yaruzuye abadayimoni yuzuye abazimu b'ibinyoma b'ibinyoma cyangwa nibyo yikoreshaga oya yuzuye abazimu b'ibinyoma nyine ufite abazimu b'ibinyoma urahimba bitara kugira ngo wemeze rigareka mubwire pastor izi ndimi bavuga baraziboroka baragenda bakaziboroka bakazitoza yaze akazivuga umuntu gasanga nose ubwirwa n'iki nose abamaze abasinze inzoga kajyanga n'ibindi ntago bira bintu babikora cyane yuzuye umwuka w'ikinyoma ahubwo hari ukuntu umuntu agenda yamara kugenda akuzuzwa umwuka w'uburiganya n'umwuka w'inyoma n'uwirari ubikiye umugabo ashobora kuba yararebye madamu asi uburyo akeye akaroba yiba ari umusore abwirwa n'iki ko asi yakeneye umugabo w'umusore ese uteretatereta kuri kamera kubera iki Imana yavuganye nayo kuki atabanjije ngo agiye navuganye na Asiya nka ayo wahatuye uriya mwuka ni umwuka w'inyoma ni umwuka w'ipagani ni umwuka wo kugahisha umurimo w'Imana ni umwuka wo gutesha agaciro izina arimo gushaka kwiyitirira icyo bita umuhanuzi ni ikintu gikomeye iyo igihugu gifite umuhanuzi arakimenyera iyo akare gafite umuhanuzi arakamenyera umuhanuzi ni umuntu wo kubahwa si izina ryo kujyana ngo rikinishwe ntago ari izina ikintu cyitwa profeti ntago ari izina ryo kujyana ngo ukinishe urikore uko ushaka uritobange nabicishe mu zindi nzira ariko atarimo gufokasinga kuri ni izina natwike avuga ati jye nitwa Byukurabagirane Noheri ariko ibya profeta bivaneho ibyo kwitwa umukozi w'Imana abikureho agiye kumera nka cyagiye nose uyu nguyu atandukanye na cyagiye cya iyo nahungaga yashyika mu mujyi agitarushishi abantu bamubaza bati uri muntu ki ati jyewe ndi Yona ni umuheburayo nubaha Imana nyamara yihunze yigomeye kandi ari kuyihunga arimo guhunga yagomye ariko ngo ni umuhanuzi ni umukozi w'Imana nubaha Imana undi nawe arahunga yuzuye icyuka cy'irari icyuka cyo kurara yifuza atekereza abyutse ajya kuri za kamera kugira ngo atwike nawe aveyo atangiye kubeshya ngo ngende umuhanuzi nubaha Imana ni umukozi w'Imana ngibi ngibi Imana ngo nabonye impeta izerera mu kirere ubwo ni uzerera mu kirere mu buryo bw'umwuka urumva so rero icyo ni kuvuga aho ngaho uriya mugabo umupagani kandi hari ikintu ndimo kugenda ndimo kwiga kuri uriya mudamu witwa Madamu Asiya igiti gifite imbuto akenshi kihangana imijugujugu yego jewe ikibazo nago nakigize kuba Asiya yarakuyemo impeta byari ngombwa mu gihe cyose yego kuko hari impamvu imwe cyangwa ebyiri zagombaga gutuma Asiya akuyemo impeta bitewe n'imyumvire ye n'uko atekereza na proje afite imbere
ariko ntago bivuze ngo buri muntu wese ajye cyokora nabafashe kububakira izina babonye intuza eh niba no kwifotoroza n'ukujya ugasanga igishushanyo kiruka cyifotorezaho cyangwa se barimo kwifotoreza kuri Asia barimo kumwifotorezaho ariko ukuri kumaze yo uriya mugabo si umukozi w'Imana nagara umuhanuzi oya nge simbyemeye witegereje umwitegereje wa musomye mwiki namusomye umwuka wirari n'umwuka w'inyuma kandi mu bidani kindi nibyo bibiri afite umwuka wirari n'umwuka w'inyuma n'umwuka wirari n'umwuka w'inyuma yego cyane kubeshyera Imana Bibiliya tubwira ngo bazabona ishyano bavuga ngo abavuga ngo Uwiteka yavuze atavuze urabizi reka mubwize ukuri abantu bazabona ishyano kandi n'ukuri kumazeyo bazabona ishyano abahagarara imbere y'abantu bakavuga ngo yambwiye itavuze bazabona ishyano abirukanya bavuga ngo nagatwiko bakajya imbere ya kamera bakavuga ngo Imana yavuganye yavuze please mureke dukore ibindi bintu byose kandi tavuze mureke reka nkwibwira aka kantu reka dukore ibintu byose dushake cyaduha ibindi ubusima buriho ariko mureke muri ibi biganiro dukora no mu kujya imbere ya za kamera mureke twekuzaname ngo Imana yakoze iki ni wajya no kutwika wirinde kubeshyera Imana irinde kubeshyera Imana ndakubwiza ukuri umunsi umwe witeka zarakara akwita umuntu amukubita ubwaye ubwo uko yakubise Herode abantu mujye imbere ya kamera abantu mujye mu binyamakuru mukavuga ngo nandimo gusenga Imana irambwira ese reka mbaze iki byukura bagirane yaragiye agiye gusengera umugore ajya gusenga amasengesho y'iminsi itatu wenda ari gusenga Imana imuhereza umugore umukwiriye oya katavuze yuko ari cyo mutwaye amasengesho nese ntumvishe ko byo gusenga ari umusore kuba umusore no kugira ibyo reka abasore bose kandi se babonye atari umusore ushaje naga ari umusore buri uriya mugabo none nakurikiye dukurikiranye n'amateka ye ashobora gusanga amaze gukora divorce kenshi yes zazinda ariko bavuze za gu oya n'izindi yanazikora n'izindi yazikora yaragiye abana bagora biruka cyane cyangwa se akaba arashakaga mu buryo burikenyege akaza agakunda kinjiza bene nk'abari abasore bari abasore ni babandi b'indarikwa birivuga mu migani abasore b'indarikwa abagabo b'indarikwa bagenda bumboka ku mubaraza y'abandi y'abagabo ubusore bw'indarikwa nicyo biri bene bariya badafite gahunda batagira dress batagira dress bari aho ngaho gusa bahora bazerera bameze batyo ararebye amaze kureba akurikira ikiganiro ari kuri YouTube abona madame ase yakuyemeta ati buri reka hari reka macima twikire reka mbaraho njya gutwikira indi mujya kuvuga indi mukazi izandi mise zafashagandi zafashaga we jumwe y'Imana ivuga ngo abavuga indimi nibo biyungura aha hanyuma ariko none se imbere ya kamera yiyunguraga kandi akeneye kuduha message y'Imana avuze yategitaga kubera iki none se ubundi iriya message imari iki abareba YouTube none se iriya message imari iki jyewe imari iki umuntu uyikurikirana niba koko ari Imana yamuhaye ubwo butumwa nahamagare asi yabushyiriye nyirabwo arabucisha mu itangazamakuru ariko aya matorero yiba ibari ibyana by'ibirara byananiwe kumvira ababyeyi ndavuga mu isi y'umwuka ariko uriya mugabo ntatoregeza avuga asengeramo rega nkuko abitangije utabona aranahumurirwa utabona n'umuntu wari wese tutire tuvuga ibintu byose yiba atakinabarizwamo ariko niho yahagurukiye aho yavuye aho niho yavuye ngera bojya aho yavuye wahise wabona cyane
cyane ariko wabonye unubireba nyine uri uri yaso ku musozi ariko se ku musozi yaraturutse rega umuntu imbaraga zigutwara ku musozi bigiraho zibanza kuva zijya zibanza kuva urabanza ukinjira ahantu wamara kwinjira hanyuma abo ku musozi bakakuroba bagutwara ku musozi ariko ufite aho wageze gute ngiyewe riri ajisho ry'uriya mugabo ntago nari wenye mu Kristo uyaragara mu Kristo nibana kajya aho ngaho ngo bihandagaze basebya ba Kristo oya nagara mu Kristo gusa sinawe ni turahanga ejo urumva nundi nawe imana irubyere iri butume kuri Asia yuko ajya kumurongo ejo hazundi ejo ubumbe ubikigano giye kubaho nuko Asia ubo abagabo bagiye kujya kandi ubugabo bw'indare kwa naho bubonera urene gufata ikibazo ngo ugende usange umuntu muganire yego ugiye kuramagiza mwita mbehe ubwo niwe mwa ufite umutima wo kumwemera wamwemera uti buraze bitandukane he na wa muntu ujya kwameza akabwira umusore mugenzi we atura mukobwa ndamukunda ariko namutinye igena umuntu retere tijya kumuneretera traje tinje imana yanumye yavuganye nanjye ngo urabitangariza ndi urano mwuka wirari umwuka bazimu babibabibabibi no mwuka wirari ndakubwiza ukuri wone nari ngiye kubisubiramo ariko abari bugiye kuri dia wacu tv barabona ikiganiro twakoze kubijyanye n'uburyo abantu babeshyera imana mu rushako wenda bagahura n'abakobwa cyangwa abahungu bafite nabo intege nkeya urabona akantu akantu ko yazanye aratigita arizunguza mu kiganiro imbere ya kamera arabyinisha intebe ririya niterabwoba yanikangata none afashe ikindi kirindi zina riremereye ndi profete aratwara kare nashika imbere burase uretse katazajyayo arijya inama nagira siya nuko aramutsa akomanza cyangwa muhamagaye kuri telefone yamwihorera uriya ashobora no kumuzanira imikasiro yindi uriya muntu yoze abadayimoni ashobora no kujyayo uko namurebye bahura na Asia ejo akaza avuga ati nabonye na Asia akavuga ibindi akaza mubeshya ibindi bintu bakoze yego akaza akajya mu itangazamakuru ati gutya twahuye dukora ibi nibi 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 namurongoye of course yiba umuntu adatinya kubeshyera imana azatinya kubeshyera wowe hoya none se umuntu utabeshyera imana umuntu utinye umuntu uhagarara kuri kamera akabeshya isi yose imureba kuko ibiganiro Asia yatanze abamubaje ku kibazo cyo gukuramo impeta ari amagambo yavuze ntabwo yavuga yiba ahagarara akabeshyera imana ngo yavuze none ahubwo kimwe akagerekaho bwa kabiri akabeshyera ngo imana mutumye akamubeshya ngo hari amagambo yavuze atara yavuze iteguye kimwe cya gatatu kandi yamubeshyera batarabonana batarahura noneho iyo batarahura noneho bamaze guhura bwazarema ikindi gikomeye batarahura azamukubitaho njyewe inama nagira siya nuko yakwirinda inzererezi nka ziriya ukuri kumazeyo bariya bari kureba imitungo ya tewa bariya barimo kubarira iriya nzererezi ugiye kureba wasanga nanahituye igenda icyo gusa seriye arimo kubara imitungo y'umugabo yavunikiye kugira ngo abana be babeho umugore abeho batangiye kuza nazana mu ikaze ataza akamwangiriza izina nayindi mico kuva tojeni yitahira na bindi bintu tuka tuva kuri uriya mudamu niyakira inzere zitarezwe zibeshya hari umugabo umwe w'umwapotre intumwa hano muri gihugu ukomeye cyane yageze kujya mu gihugu kimwe agiye kubwiriza ubutumwa ariko ngashyitse ku kibuga cy'indege yego baza kumwakira aza kwakirwa n'umudiyakoni ariko ni mu bihugu by'abazungu muzungu aje kumwakira uwo apotre ngo agiye kumva yumvejwe rimubwiye ngo uyu muntu ni umujura apotre aribaza ati umuntu ufite imodoka ye umuzungu yaba umujura umwagiranye ibiki imana ngo iramubwira ngo ni umujura wa kimwe mu icumi
noneho uwo apotre amubaza ati niko rate atutanwaza ibitabo atutanwaza ambaganje ati Imana irambwiye ngo uri umujura undatereka ati ngo ni umujura aramubaza tutanga kimwe mu 10 undatoya ati budatinya kwiba Imana se nge wabuzwe n'iki kunyiba watinya kunyiba urumva kano shaka niba udatinya kwiba Imana nge watinya kunyiba n'umuntu nkawe atoya subirayo banyohereje umuki banyohereza utari umujura aguma ku kibuga cy'indege yicaye urumva noneho yiba umuntu adatinya kubeshyera Imana yatinya kubeshyera umuntu uwo muntu nuko Imana itarega yakagiye muri ribu yakiruka Imana yarushye nyamuneka reka ubwire abantu bashyera Imana abantu Imana yifashe kwitama yitanye itama yarebye ibibera mu isi irangije yitangira itama iravuga iti ni ukuri kose ndatangaye yari irahiriye yama avuga iti ndatangaye aho umuntu atinyuka akavuga ngo Imana yambeshyera akavuga ngo navuze nabumbuye akanwa ntanamuzi namubona munkoresha namubonamo n'umwongera numa namutuma akavuga ngo ni intumwa yanjye ni intumwa nayitumye iki tugize amahirwe tukabona aho Imana yicaye wareba ibirego byuzuye imbere yayo wasanga Imana yarumiwe umuntu arabeshya ngo Imana yarambwiye ngo muri iki cumwe ngo muri cumweru bamuri cyarafunguwe Imana itavuze afunzwe imyaka undagaguruka ati Imana yambwiye ngo prescribe ntabwo azashakana arajya n'iryo ni Elisa niba ari Elisa gutyo sinzi ni misi gusa ibyangwa ni misi Elisa ntabwo bazakora ubukwe kandi Imana yarabupuraniye iri kubona imbere yawe uri hafi bwaba gahaguruka kongera gasubira imbere ngo Imana imbabarire ngo nare oya uvuga ngo mubabarireho abari muzima ngo Imana yarambeshye Imana yarambeshye Imana irabeshya Imana yacu waranze ukavuga ngo ni reverend pastor ngo ndi apotre ndi prophet ngo ndi umushumba ube arabangira yibeshyeye arongera nayibeshyeye arongera nayisobanuro imbeshyi iyi nyabinyoma agize kuyibeshyera agize no kwituka kandi Imana ikintu yanga ni kimwe yaravuze ngo uwita umukiranutsi aba yise Imana inyabinyoma kuko Imana none wowe ufashe icyaha wakoze ukiba kiyambuye ukigeretse ukihaye Imana ngo naragikoze Imana arambeshye ngo yarambeshye nanjye ndababeshya cyukora icyo nemera wavuze ngo bamureke arafungurwa n'adafungurwa aracuruza indayi n'akabari ibyo niyo makuru amaze iminsi ahitinga reka ibyo tubireke twigarukire kuri profeti oya nyine turagenda duhuza uburyo Imana abantu hanze aha urumva hanze aha Imana yumiwe kubera abantu barimo ariko paste Imana iravangura abikora nka kwihorera ukibwira ko duhwanye ati igihe kiraje byose mbishyira ku karubanda urumva none hajeho bita ngo nibyukura bagirane ejo nibidakunda harabyukundi oya ejo nibidakunda azavuga ngo Imana yaramubeshye yarambeshye buriya ejo ikintu kigabo giye kuzakurikiraho ubutaha madamu asiyawe ndi kumva nta n'umwanya azabona wo kuvuga kuri bino bintu oya nawe guseka wenda gusa tuzamubaza niba Imana yamubwiye kumwambika impeta itaramufashe ngo mama ngo madamu Theogene ayemera yambare hazazwi rivuga ngo yanze kumvira ijwi ry'Imana ngo madamu Theogene yasuzuguye Imana ariko mana Imana irihangana yukura bagirana uje nabi Imana irihangana pe aje nabi muri imihanda nashaka ukundi kuntu yakwinjira iriya ni inzara paste ariko ahubwo ashatse yasaba
mu bundi buryo naco muzindi nzira naco kubinyamakuru byubatse izina bimufasha bimufashe musabire bimusabire wa diaspora wa mugabo bimusabire wa diaspora batangire bohereza akantu bamugaburire bamugaburire aho bundi hiza gushaka amaviews abeshyera imana abeshyera imana beshyera siya n'umuntu nkawe navuga ati nabura ndi gusha buri uruzajya kumumve avuze nka wa wundi wavuze ati ereganisha akiraga viyuzi cyane harundi harundi wavuze wahagurutse agira wasenya namusenya namusenya mu kandi kanya cyo kwantu bone ateruye birabyo yamushyiriye birabyo yagiye kumusaba imbabazi yagiye kumusaba imbabazi kandi amaho cyafite ndamuzi neza twarabanye n'uyu n'uyu arabivuga musenya yaje kubona umuntu ahagurukije umugore baragiye kujya gusaba imbabazi akiye gusaba imbabazi ariko uri yawe naramwemeye uko biri buriya imana yaramukomanze aravuga ati nabeshye reka njye gusaba imbabazi ko yavuye se akabeshya ibindi ko tuzabiganiraho pasta turaza gukora ubushakashatsi kuri uriya muntu yeah gusa turamukoraho ubushakashatsi turebe tugire icyo tumuvugaho gusa ikintu nasaba abantu nibareke mureke tubeshyerane yego ubwacu yego tuvuge duserezanye dusenyane dusenyane ariko kandi tujya gusenyana imana tuyishyire ku ruhande imana tuyireke ni imana ubwayo n'icyubahiro cyayo n'ubumana bwayo n'imbaraga zayo n'ubushobozi bwayo n'ibyayo niyo nacyayihindura mureke rero irera izirikizinga n'ikindi kizinga irakiranuka imana kugira ngo uyivogere uzi kunivugiye yavuze ngo icyubahiro cyanjye nawe tuzagisangira yego kuko irihariye imana ku cyubahiro cyayo ku bumana bwayo iri seriye aho gaho iri seriye oya muraza kubona abantu bakubitwa ndakurahiye rega yaracecetse abantu batangira kugira ngo nihari yego bakavuga umwe akavuga igaceceka ejo akongera kandi igaceceka undi nakavuga ati kuri runaka yabikoze kona ka bikoze nkamba na byariye byariye kitamuhanye igaceceka ariko reka nkubwize ukuri yego inkoni y'icumi iraza iraza ntago mbihanuye tuza kugira ngo nanjye nje nk'umuhanuzi kuki utabihanuye se si byanditswe byera rega ubuhanuzi bwiza ni ijambo ry'Imana rega nkubwire hari nibyo ureba hari nibyo abantu bareba uburyo bibaye akajagari kabiri ukabona yuko nta kindi gisubizo yabigiye nko n'icyo mitaje imana yabidahari yabidahari kandi iraza n'ukuri abantu babeshye uzi guhagarara uko avuga ngo ibi imana yarambwiye impamvu bitasoye yarambeshye nanjye imana ugahagarara ukabeshya ukayibeshyera warangiza ukanayituka ukayituka ukayita inyabinyoma imana yera izira icyaha izira ikizinga izira ikizinga nurese yibudatinya kubeshyera imana ngo yakubwiye ikubwiye uyibeshye bwa mbere yakubwiye bwa mbere uyibeshye bwa kabiri yakubwiye bwa kabiri yego uyibeshye bwa gatatu ubwo iherezo iherezo ry'abanyabyaha ni ukurimbuka reka nkubwire burya bibiliya tubwira ngo ibyaha byose bijya bibasha kubabarirwa uretse icyaha kimwe cyo gutuka umwuka wera kandi umwuka wera ni imana yego noneho avuye ku mwuka wera ageze ku mana data watwise ubutatu butagafite fu bwose abubumbiye hamwe atubwarambeye kuko iyo avuze imana avuze data watwese yesu n'umwuka wera rero uriya mugabo nashakishiriza ahandi inama namugira nawe yego none ari ngiye kugera tubana ku musozo ni iyo nama wagira profete niwe ari profete byukurabagirane uriya muhanuzi byukurabagirane imana nturimbwire oya byukurabagirane byukurabagirane noheli inama mbere manje kwigira madamu Asia mvuga ngo yirinde bibiliya iratubwira ngo mwirinde zambwa mwirinde n'inkozi z'ibibi mwirinde n'abakebwe gukebwa kubi
mwirinde zambwa mwirinde inkozi z'ibibi mwirinde nabakebwe gukebwa kubi rero harimbwa hari n'inkozi z'ibibi hariho nabakebwe gukebwa kubi nibaba baza bazi kwizunguza no kuvuga zirandimi bazi kuvuga n'ibyanditswe bakaba bateteshe ibyanditswe bari mu rusenge bafite adresse aho babarizwa ariko ari abakebwe gukebwa kubi rero abo ngo biratubwira ngo mwirinde hanyuma inama nagira Asia niyirinde inkozi z'ibibi yirinde nabo bakebwe gukebwa kubi yego iyo ni inama ya mbere nagira Asia kandi akomere imijugujugu nazabura guhura nayo yiba imijugujugu itaratinye kumugeraho mighty umugabo we ikiri muri moroge agatangira gukubitana n'imijugujugu imeze ityo ntago uyu munsi amaze gukomera ntago yayibura ntabwo ari bwo imijugujugu azayibura ntago azabura imijugujugu yego sahura nayo none kuba yarakuye mirameta nabyo n'indi mijugujugu irimo kugenda yikuba yego ariko ku ruhande rumwe biramwubakira izina ya biramwamamaza biramwamamaza shaka ko ariyo nzira Imana yanyujijemo kugira ngo n'abari baramwe bagiye bamwibuke ashobora Imana ishobora kuba yaramuteye gukuramo aka kantu kugira ngo abantu bamukurikirane n'abantu bagire bumve n'abamukurikirana bamwe hanyuma uwo ni Asia hanyuma rebyukura bagirane inama namugira yego muri iyi mihanda urimo kwinjiramo yitangazamakuru y'ibinyamakuru wiza n'Imana mu binyoma byawe amenye ko hari benshi bari mageragere bazira kubeshyera Imana kubeshyera abantu none no kubeshyera Imana reka tubeshyera Imana ho ni urundi rwego vaye mu bundi buryo shakisha mu bundi buryo rwari namara mu bundi buryo ariko wize uvuga ngo Imana yagize gute wizubeshyera muriya bruzi kuntu ajya kubyumva ajyaga no gusekanga nabyumva nka kigano nkagira nuko ajya kuvuga ngo jewe narebye Asia numva ni njya mu maraga hinda yego naramurebye numva mbona ni njye tuberanye ni njya mu maraga hinda ni njya mpanagura marira ni njye wa muhoza injyamwe bagize inama n'agahinda imimba n'agahinda akabizana muri osansi aho ngaho twakomatinga tugaseka ariko ibintu byaje mu kuvuga ngo amasengesho y'iminsi itatu Imana irasanga ikimenyetso bwa mbere ikimenyetso bwa kabiri ikimenyetso bwa gatatu mbanza kwihakanira irambaza mwana wanjye avuga mwana wanjye nyamuneka abana b'Imana hahantu ni benshi ariko bose siko batumwa kwa Asia yego so naze mu nzira zindi atavanze mu bintu by'Imana nahagare kuri ku ijambo ry'Imana yego umuntu niba apfu kwabo zavuga nkabo ariko umuntu uzazanamo ibintu byo kuvuga ngo Imana yavuze kandi umuntu by'amafuti ahago zemeranya nawe pe niba reka Imana ikomeze yitwa Imana icyubahiro cyayo kibi cyayo ubuzima bwose bubu bw'Imana ariko hatarimo ikintu kitwa kubeshya Imana rero Noheri oya vaya neza wegera abagabo bamaze kugafata bakugira inama bakwamamaze so numva ari ibyo ngibyo ariko nireka kuvangira Imana aha abantu babashe kumva buri ya butumwa inshuti za mama Asia n'abakunzi ba Pasteur Théogène bo wababwira iki kuri nibamenye ngo buhanuzi nibamenye ngo birya ni ibinyoma nibamenye ngo birya ni ibinyoma nibamenye ngo ni ibinyoma nibamenye ngo ni agatwiko k'amafuti k'ubupagani k'uburiganya nibabihe n'agaciro babica amazi rwose iba ari byiza ashaka nibazimuhe cyangwa uko babikenera ariko nibareka kubiha ntagiye nubikomatinga aho cyane ngabitindeho yego sukuri ni ibinyoma kubera impamvu abantu bashobora kuvuga ngo wabwirwa niki kw'Imana atari yabivuze kutari kumwe nawe nabibwiwe n'ibintu bibiri yego icyambere nuko yabeshye mama Asia madame Asia ibyo ngibyo yavuze kandi atarabivuze yego ico ni ikimenyetso cy'ambere ikimenyetso cy'akabiri turi abantu bakuze
turabagabo bakuze twubatse ingo yego nago byegeze bibaho umuntu imana yabwiye kujya kubanza kubinyuza mu itangazamakuru kiriya ni ikimenyetso cy'uko ari ikinyoma umuhanuzi wese watumwe n'imana asohoza ubutumwa ko wamutumyeho ko yatumweho ntaga busoreza mu itangazamakuru ntaga hagara ku musozi ngakuzindura kuko ndabizi ko muri comment bashobora kuvuga bati oya ibyo byo gusenya murimo kubasenya kandi birabyo ndabyisegu ndabitangirije icyambi nuko yabeshye uko asiya hari amagambo yatangaje ataratangaje yego icyakabiri nuko message yahaye abatari banyirayo abadakwiriye kuyihabwa abatatigwe kuyihabwa ntago je iyo message ntago ari je we yarebaga kandi irambagiza ry'umuntu wundi riba mwibanga rijya hanze igihe cyabyo cyegerejwe cyamaze byamaze gushyikwakirwa n'imiryango yego ntago rero kurambagiza umuntu ubwira umuntu mwitagaza mu kwati nzakurongora oya suko urakoze cyane pasteur urakoze n'ukuri mana iguhereza umugisha amina ku kiganiro cyiza uduhaye Imana iguhereza umugisha nshuti bakunzi bacu namwe turabashimiye kuba mwabashije kudukurikirana niba utarakora subscribe kanda subscribe kandi commentaire zanyu nazo turazikeneye unadufashije wadutera inkunga ukora share ukageza ikiganiro cyacu ku bandi bantu benshi cyane rwose reka nkubwire ndabinginze bakunzi bacu bakunzi ba dia wacu Ibu bonye ikiganiro sharing cyoherereze n'abandi yego nanu na subscribe rwose baziduhe niba kandi na like turi hano ku bwanyu icyo kintu cyatuza icyo kitwicaza umunsi ku wundi ni ukugira ngo tubahere amakuru ku gihe kandi agezwe arimo kuvugwa muri gospel yego nahandi hirya gutyo mu buryo butandukanye ayumva tuyihutisha kuyazana hano rero nibadufashe abikore imana izabamirimo kandi n'ukuri kose turabasengera pe yego yes imana ibahereza umugisha rero mwari muri kumwe na Pastor Fred Sabiti ubahoza ku mutima hamwe nanjye Dia Eugene umukunzi wanyu ndabakunda cyane mwahe muronke amen amen